Urabona sindi njyenyine, noneho ndi kumwe na madame wo muramubona. Yesu ashimwe. Hari abantu twapanze gushimana, nabasaba kuza imbere mwese. Amen. Ikintu gitumye duhagarara aha ngaha natwe, Imana yadufashije dukorera ubukwe bwiza. Urabona sindi njyenyine, noneho ndi kumwe na madame wo muramubona. Amen. Ikindi nshima Imana, ndashima Imana, ubukwe ni ikintu kigoye. Abantu babikoze ndabizi, barabizi. Mwige mutarabukora, muzaze nzabagira inama mbabwire ukuntu bijya bigenda. Yesu ashimwe. Mu by'ukuri impamvu nanjye mpagaze aha ngaha ni uko ni ibintu twapanze. Twebwe turapanga n'Imana igapanga, ariko Imana yabashije kubidufashamo. Imana ishimwe. Ndasaba ko pare nawe aza hano, ndetse na protocole umwe twari turi kumwe natwe. Nababwiye ngo muze mwa. Yesu ashimwe. Ndatekereza impamvu bino byose nabashe kubishobora. Nagize abantu beza, pare mwiza na protocole mwiza. Ntabwo twahuzaga muri byose, ariko byarakunze. Imana ishimwe. Ikindi nshima Imana, ndashima Imana ko yampaye ikanisa nziza, abantu beza mwabaye mu bukwe bwacu, twarishimye cyane. Abaririmbyi mwagize neza kuba mu bukwe bwacu, natwe tuzaba mu bukwe bwanyu nyine mu gihe muzadutumira, tuzabafasha. Ndashimira Imana yampaye umuryango mwiza, mama wanjye n'abandi n'abandi n'aba Desire gutaje. Desire ni nkurikira. Mu by'ukuri impamvu nawe muhagurukije, yambaye hafi, aramfasha ngira inama kuva dutangira ubukwe kugeza busoje, yabubayemo cyane. Imana imugirire neza, nawe musaba umugisha. Ikindi, ndabaha ikaze mu muryango wacu, dutuye hano hafi Masaka, mwese turabatumiye muzaze murebe aho dutuye. Umukecuru yaravuze ngo ashaka kuvuga nawe. Yesu ashimwe. Turashima Imana kuko abambere babivuze, Imana yadukoreye ubukwe bwiza. Amen. Imana yarakoze, abantu bategura nk'abantu, ariko Imana izitegura nk'Imana. Haleluya. Imana yarirarikiye. Hari igihe umuntu ashobora gutumira ubukwe cyangwa ugategura ubukwe ariko ukabura abantu, ariko Imana yararitse abantu barahaza, amafaranga araboneka, umuntu wese wagize icyo akora muri ubwo bukwe, Imana ya Israel ntazikiranirwa, imuha umugisha. Abaje, abatanze amafaranga yabo, abatanze imyanya yabo, ni ukuri Imana ya Israel ibaha umugisha. Sinzahwema n'umunsi n'umwe kutavuga iryo shimwe kuko rirakomeye. Nabonye ibitangaza, twari tuberewe, twasaga neza, twari tumeze neza muri make. Amen. Ikindi nshima, ndashima Imana.